Hareruya, Yesu ashimwe. Igitondo cyiza, byuka ushima Imana, byuka usenge, byuka uramburira Imana amaboko. Gira icyo ubwiye Yesu, umunsi wawe ushyire mu biganza by'Imana, gira icyo umubwiye. Imana ihabwe icyubahiro. Reka turirimbe. Oh, ni igihe gitumura bugacya, haleluya, noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda. Mu ijuru ntihazagera mu ibyaha, haleluya, nicyo gituma huzuye amahoro. Yesu ushimwe. Ntihazagera ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Umubabaro n'uw'igihe gikomera, komera, ijoro naryo n'iry'igihe gito. Ndirira kenshi muri iyi si wasiwe, ariko nuko ntarabona Yesu. Hazabaho igihe aho tutazongera kurira. Igitondo gihoraho kizabaho, niduhumure, kitari mu ijoro. Aleluya. Hazabaho igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Ibyo bibaye nk'ito ngifite umuruho, n'igihe gito nkazabona Yesu, nibwo nzabana ndukanye n'ibyaha, ziyabantumbatiwe mu maboko, ntandukanye n'ibyago. Nzi ko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Nzi ko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Noneho Mana, ndazi neza, ndakwizeye, ndakwiringiye. Oh, niko nzawibagirirwa kwa Yesu, nubwo ngifite kubabazwa mu isi, mu ijuru nta mubabaro n'urupfu. Imana izahanagura amarira, izavanaho mubabaro. Ni ukuri, Imana izahanagura amarira, izavanaho mubabaro wose. Hareruya, hareruya, hareruya! Ni Imana imaraho intambara. Muhumure, ni igihe gito intambara zigashira, ni igihe gito. Imana inyuranye ibihe, ni Imana inyuranye ibihe, ibihe bibi ikabihinduramo ibyiza. Ibihe by'intambara Imana ijya ibikuraho, ibihe byo kugeragezwa Imana ijya ibirangiza, ibihe byo kunanizwa Uwiteka ajya abikuraho. Ashimwe, ahabwe icyubahiro. Hareruya, hareruya, hareruya! Umwami ahimbazwe, Umwami yamamare, Umwami ashyirwe hejuru. Kirisito ni mwiza. Reka dusome Zaburi ya 46, umurongo wa 9 kugeza ku wa 11. Zaburi ya 46, umurongo wa 9 kugeza ku murongo wa 11, haravuga ngo: "Nimuze murebe imirimo y'Uwiteka, kurimbura yazanye mu isi. Akuraho intambara kugera ku mpera y'isi, avunagura imiheto, amacumu ayacamo kabiri, amagare ayatwikisha umuriro." Nimworoshye mumenye ko ari njye Mana, nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Uwiteka ashimwe. Amen, amen. Nimuze murebe imirimo y'Uwiteka. Indirimbo yatangiye ivuga ngo ni igihe gito intambara igashira. Humura, Imana igiza igakora imirimo, ikiyubahisha. Noneho ibihe wari urimo, igihe cy'intambara, Imana ikanyuranya ibihe, Imana igahindura ibihe, Imana igashyiraho ibindi bihe bitari iby'intambara, bitari igihe cyo kugeragezwa, bitari igihe cyo kunanizwa, bitari igihe cyo kunanirwa. Hareruya! Iki ni igihe cyo kwakira amashimwe, cyo kubona imirimo y'Imana, hanyuma ugahamagara aba, ugahamagara, ugatanga ubuhamya, ukavuga ngo nimuze murebe imirimo y'Uwiteka. Hareruya, hareruya! Kurimbura yazanye mu isi, ni Imana ijya igira ibyo irimbura kugira ngo itabare abayo, ni Imana ijya igira ibyo yimura kugira ngo itabare abayo, ni Imana ijya igira ibyo isunitse kugira ngo itabare abayo, ni Imana ijya igira ibyo yubika, ikayubikana uburakari kugira ngo abana b'Imana dutabarwe, kugira ngo abayo ibihe twari turimo bibi binyuranyike, biveho, hazeho ibihe byiza, kugira ngo amareho intambara. Ku 10 bavuze ngo akuraho intambara kugeza ku mpera y'isi. Uwiteka amaraho intambara. Humura, izo ntambara ufite Uwiteka yaje kuzikora iki gitondo. Humura intambara, duhumure ibyari intambara mu buzima bwacu, n'Uwiteka waje kuzihosha, n'Uwiteka waje kuzimaraho tukiri mu isi kugera ku mpera y'isi. Ntabwo azabikora twarapfuye, ntabwo azabikora tutakiriho, arabikora ubu ngubu akiduhaye ubuzima. Ubu nyine twaramutse, ubu tukiriho, ubu tukibasha kuvuga, ubu tukibireba, Uwiteka arabirangiza. Ngavunagura imiheto. Hari imiheto baturashishaga, hari amacumu, amacumu akayacamo kabiri. Hari amacumu yo ni igihe gito intambara igashira, niko umuririmbyi yavuze hano. Yiza buriya 46 ku 10, bakavuga ngo akuraho intambara, akuraho intambara umwami, amacumu ayacamo kabiri. Hareruya, hareruya! Hari igihe badushyiraho intambara, hari igihe tujya mu ntambara, hari igihe turwana, ariko Uwiteka atubereye umutabazi. Uwiteka aje kumaraho intambara. Amacumu badutera, batujombeshaga, baturashishaga, Uwiteka akayacamo kabiri we, tugatabarwa, ibihe bigahinduka. Amagare ayatwikisha umuriro, amagare bagendagaho badutera, hareruya, akayatwikisha umuriro. Ndabyibuka hahandi Abisirayeli bambutse, Farawo akabakurikiza ingabo ngo amagare, ingabo ziri ku magare yose yarukiye mu nyanja, niho yarokeye, bapfiramo, barashira. Abana b'Imana baratabarwa. Uko niko Uwiteka noneho yakoresheje ubundi bwenge, kubera ko ari Imana y'unyabwenge, kubera ko ari Imana y'ububasha bukomeye, kubera ko ari Imana y'ubushobozi bwinshi, atajya akorera mu nzira imwe. Kuri twebwe noneho yaje, amagare ayatwikishije umuriro. Intambara Uwiteka arayishoje mu buzima bwacu. Hareruya! Yewe ruri mu ntambara, komera, Uwiteka yaje kuyigukuramo. Komeza usenge, zinduka usenge, byuka usenge. Hari marayika w'intambara, hari marayika wahagurukiye gucogoza ababisha, hari marayika wahagurukiye gusoza iyo ntambara. Hari Uwiteka, hari Uwiteka watugendereye kugira ngo amareho intambara. Umwami ashimwe. Ngo amagare yatwikisha umuriro. Hari umuriro wo mu ijuru, umuriro wa Yesu ubaho, umuriro w'Imana. Eliya yarawukoresheje, biramenyekana, biraboneka. Uwiteka yaje gukuraho imiheto, gukuraho intambara, gukuraho amacumu akayacamo kabiri, gukuraho amagare ayatwikisha umuriro. Kugira ngo, impamvu nkunda umuriro, umuriro uratwika bikarangira, ntibizongera. Bisobanuye ngo ntibizongera mu buzima bwacu, ntibizibukwa, ntibizagaruka. Uwiteka arabisoza. Ahasigaye kuri 11, natwe twicare mu mashimwe, ngo nimworoshye mumenye ko ari njye Mana. Imana yaje kwiyerekana mu buzima bwacu iki gitondo. Imana yaje kwiyerekana uyu munsi. Imana yaje kwigaragaza muri iki gihe. Imana muri izi mpera z'ukwezi yaje kukwiyereka, yaje kutwiyereka ngo nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Ni Imana irwanirira icyubahiro cyayo. Izo ntambara urimo, urugira ngo Uwiteka ntabizi? Arabizi, yaje kuzisoza. Aho ngaho umaze iminsi wibaza uko uzahava, urwana, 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 Uwiteka yaje kuzisoza. Ahubwo nakubaza ngo uremerera Uwiteka ngo akurwanirire? Uremerera Uwiteka yigaragaze? Uremerera Uwiteka ngo avunagure iyo miheto yose? Uremerera Uwiteka ntumwitambike, amacumu yacemo kabiri baguteraga? Uremerera Uwiteka amagare yatwikisha umuriro, amagare bagendagaho baguhiga, bakurwanya? Yesu, hareruya, amina, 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 amina. Ndakumva, hareruya. Uremerera Uwiteka iki gitondo ko aza gusoza intambara, cyangwa urashaka kuzigumamo, cyangwa urashaka gukomeza kuruha? Oya, emerera Yesu uyu munsi. Reka Imana ikurwanirire. Emerera Imana igusozereza ibyo bintu. Byuka usenge, haguruka. Amasengesho ahagurutsa abamarayika bagakora. Ibyo dufite urugero rwa Daniyeli wahagumye, Uwiteka amutsindira intambara, amutsindira ubwami bw'Ubuperesi, amutsindira imyuka yo mu kirere yari yarafashe ibisubizo bye. Emerera Yesu agutabare. Emerera Imana. Pfuka, mumanike amaboko, ubwire Yesu uti: "Yesu, ndi hano, ndakwemereye, intambara zanjye zisoze. Ndakwemereye, vunagura iyi miheto, uyivuge niba uyizi bagucombeshaga. Ndakwemereye, vunagura aya macumu aho bayajombye hose, uhereke Yesu. Ndakwemereye, twika amagare bagendagaho." Bwira Yesu ati: "Ndi hano, n'ubundi usanzwe uri umutabazi wanjye." Hareruya. Mubwire Umwami, arumva. Ubwira Imana ngo: "Mana, iki ni igihe cyo gusoza intambara." Reka dushime Imana. Papa, turagushimiye ko iki ari igihe cyo gusozerezwa intambara. Tumaze igihe kinini turwana, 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 turwana n'ibyo tutazi, ibindi bimwe tukaba tubizi, ariko turagushimiye ko iki ari igihe cyo gusoza intambara, ko iki gihe wahagurukiye kurwana mu bwami bw'umwijima, mu isi y'umwuka waje kuturwanirira, mu isi y'ibifatika waje kuturwanirira, mu bantu waje kumaraho intambara. Yesu ushimwe, mu bintu waje kumaraho intambara. Haleluya. Hafi na kure mu buzima bwacu waje kumaraho intambara. Shimwa, shimwa, shimwa. Ukaturemera umunsi w'amashimwe, ukadushyiriraho umunsi w'umunezero. Kandi icyo ngukundiye, Papa, waje uhereye mu bikoresho barwanishaga, ibyo ngibyo ubivunaguyemo, uhereye aho bari baratangiriye, uhereye, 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 uhereye. Kandi icyo ngukundiye, ubimazeho burundu, kuko amagare yabo yatwikishije umuriro, inzishingikirizo zabo uzikuyeho. Turagushimye, Mana, turagushimye. Amagare arohamye mu nyanja, ntiyongeye gukurikira Abisirayeli ukundi. Uko niko natwe ubirangije, uko niko natwe ubishoje mu yindi forme yawe, bimenyekane. Haleluya. Kariho utugiriye neza, Mwami mwiza, uduhaye amashimwe. Oh, haleluya. Oh, kugira ngo tugushyire hejuru, Yesu, Yesu, aho dutuye, aho turi mu mahanga, abanyabyaha bamenye yuko uri Imana, batizera bakwizere, dutange ubuhamya bw'ukuntu dukijije, Mana, bw'ukuntu turengeye. Shyirwa hejuru. Hareruya, turakunezerewe. Ibyo byandikwe ku munsi wacu, ibyo byandikwe kuri buri saha y'uyu munsi, ibyo byandikwe ko Uwiteka turangirije intambara, bimenyekane ko Uwiteka ashoje intambara mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu turabyakiriye. Twakiriye gusozerezwa intambara, twakiriye imwami ibikoresho bakoreshaga baturwanya ko bicitsemo, inzira bacagamo baturwanya ko zisutsemo umuriro. Mu izina rya Yesu, amagare yabo ukaba uyatwitse. Turagushimiye, Mwami. Himbazwa, Mwami. Turagushimiye ko iki gihe ari igihe cyo kwakira amashimwe no kugushyira hejuru no gutanga ubuhamya, kuko utweretse imbaraga zawe, kuko twongeye kukubona bundi bushya, Mana, kuko wongeye gukora mu yindi forme, Mana, kuko wongeye guhagurukira ibyaduteraga, ibyaturwanyaga, badushyiraga mu ntambara, ibyo byose kubirangije. Urakoze, Yesu. Amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mame Benezer. Wibuke gukora subscribe, share, ugira abo ubyukije. Uwiteka batsindira intambara. Shalom.